Twerekeze mu gihugu cy'Ubuhinde twifashe ikoranabuhanga turi kumwe na ambasaderi w'u Rwanda mu Buhinde Jacqueline Mukangira. Ambasada, muratwumva neza, muraho mu Buhinde? Muraho neza, ndabumva neza. Kwibuka ku nshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi, iki cyumweru turiho dusoza cyaranzwe n'ibihe bikorwaho mu Buhinde. Murakoze. Ubundi mbere yuko dutangira igikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane, icyo gikorwa mbere yuko gitangira twari twarateguye gahunda yo kwibuka. Iyo gahunda yagombaga kubera mu murwa mukuru w'igihugu cy'Ubuhindi, yagombaga kubera New Delhi. Hanyuma imyiteguro yose twari twarayikoze, cyari igikorwa kinini cyagombaga kwitabirwa n'abayobozi mu nzego za leta mu gihugu cy'Ubuhindi. Hagombaga kuza abahagarariye ibihugu byabo mu Buhindi, hagombaga kuza abo mu nzego zikorera ku giti cyabo, abo muri civil society n'abanyarwanda bari hano mu Buhindi. Ariko nk'uko mubizi, iki kibazo cya coronavirus kibasiye isi na hano mu gihugu cy'Ubuhinde kirahari. Igihe rero cyarageze, dukurikije uko ikibazo cyari gihagaze n'amabwiriza yatangwaga n'ubuyobozi bw'igihugu cy'Ubuhinde, biba ngombwa ko igikorwa cyo kwibuka tugisubika. Hari n'ibindi bikorwa twari twaranateganyije muri za kaminuza ahari abanyarwanda bacu, hari abanyeshuri bacu biga muri izo kaminuza zitandukanye zo mu gihugu cy'Ubuhindi. Hari n'indi gahunda yo kwibuka yagombaga kubera mu gihugu cya Sri Lanka ahari kaminuza yigwaho n'abanyarwanda bacu. Byabaye ngombwa rero ko tubisubika, ahubwo twoherereza ubutumwa abanyarwanda bacu aho bari hirya no hino. Tuboherereje ubutumwa kuri WhatsApp groups twashyizeho. Dufite group WhatsApp iyo duhuriraho n'abanyarwanda b'abanyeshuri biga inaha mu Buhindi no mu bindi bihugu duhagarariyemo, u Rwanda ari byo Bangladesh, Sri Lanka, Nepal na Maldives. Hanyuma tukagira n'indi group duhuriraho n'abarwayi bacu b'abanyarwanda baje kwivuza inaha ngaha. Twabagejejeho rero ubutumwa bubamenyesha ko gahunda yari yarateguwe isubitswe kubera iki kibazo cya coronavirus, ariko tubasaba ko bazakurikirana igikorwa cyo kwibuka kizakorerwa iwacu. Ibikorwa bitandukanye bizakorerwa iwacu, iyo gahunda twagendeyeho niyo twahawe na CNLG. Ariko ntibyagarukiye aho ngaho, umunsi ku munsi twagendaga tubagezaho ibikorwa biri kugenda bikorwa mu Rwanda. Urugero natanga ni nk'ijambo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagejeje ku Banyarwanda ubwo twatangiraga gahunda yo kwibuka ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane. Iryo jambo twarigejeje ku Banyarwanda. Hanyuma n'igihe nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndetse na nyakubahwa First Lady bajyaga gucana urumuri rw'icyizere, icyo gikorwa nacyo twakibagejejeho abanyarwanda bacu barino. Hanyuma dukomeza no kugenda tubagezaho umunsi ku munsi ibiganiro byahitaga kuri Arabie, kuri social media twabibagezagaho uko byagendaga bitambuka. Ariko n'ibiganiro biri mu nyandiko twagejejweho na CNLG twabibagejejeho, ndetse kugeza uyu munota uko tugenda tubibona, tugenda tubigeza ku banyarwanda bacu bari mu bihugu duhagarariye mu Rwanda. Ariko ikindi nababwira, hari ubutumwa na ambasade y'u Rwanda mu Buhindi yagejeje ku banyarwanda bari muri ibi bihugu. Ubwo butumwa mu by'ukuri bwari bukubiye mu ngingo eshatu. Ingingo ya mbere yari ukubakangurira gukomeza twibuka, twiyubaka, tuzirikana aho twavuye, ariko tuniyumvisha twese ko hari icyizere ku banyarwanda cyiza kiri imbere, ejo hazaza ari heza. Tubakangurira gukomeza kureba imbere. Ubundi butumwa, ikindi cyari gikubiye muri ubwo butumwa, ni ukwihanganisha abiciwe ababo, tubabwira ko nubwo ababo bishwe ariko ko hari icyizere cyo kubaho, ko hari icyizere cyo kubaho kubera
ubuyobozi bwiza dufite muri iki gihugu kandi siko byari bimeze mbere ya genocide yakorewe abatutsi. Indi message yari irimo muri ubwo butumwa twabagejejemo yari yo kubibutsa ko muri iki gihe cyo kwibuka usanga abarwanya u Rwanda aribwo bakaza umurego kugira ngo bahakane ndetse bapfobye genocide yakorewe abatutsi. Twarabibibukije rero kandi tunabasaba kugira ngo bajye bakora ibishoboka byose bamagane ubwo butumwa busebya cyangwa se bwamagana butesha agaciro bupfobya genocide yakorewe abatutsi. Ambasada turabashimiye. Murakoze cyane.